Ndagusuhuje kandi nkuha n'ikaze. Aha ni kuri Bumbogo Real Estate. Tugenda tubazanira imari, twatangiye kubazanira imari zegereye uriya muhanda munini. Izo tugiye kunyuzaho zose, zose ziraba zenda kwegera uriya muhanda munini bagiye gutunganya bashyiramo kaburimbo. Ngira ngo murawuzi uyu wa Bumbogo Birembo. Ubwo twavuga Musave na Birembo, Musave Birembo. Uriya muhanda bari gutunganya, cyangwa se hano i Karama aho perezida akunze kwiyamamariza mu murenge wa Bumbogo se cyangwa mu karere ka Gasabo, hariya bari kubaka kaminuza ya gisirikare. Muzi ko hari ibikorwa biri kuhateganyirizwa byo kuba bari kuhashyira kaburimbo. Rero twatangiye kubazanira imari ziri muri icyo gice. Aha tugiye kukuzanira inzu irimo iri mu buso 400, ni amazu abiri ari mu buso 400, ntago ahenze, miliyoni 15, ariko zirimo ibiganiro. Uba ni hafi y'uwo muhanda principal. Nkeka ko ari imari mwaduhamagara mukatubaza nimba hari n'izindi mari dufite. Kandi mbibutsa ko muzajya mureba utu tuvidewo kugeza turangiye, turi kwerekeza ku muhanda, ngo murebe igihe bifata umuntu agerayo. Murakoze kandi turabashimiye, mugire ibihe byiza.